ubwo rero abantu bakiza ndumva twakomereza aho twari tugeze. Nk'uko mubizi tumaze iminsi dukoresha iyi mfashanyigisho ya New Life in Christ, kandi tugeze ku isomo rya 10 ku ntambwe ya 13, ari nayo ntambwe ya nyuma. Twasuhuzanyije, twabazanyije amakuru. So ndizera ko mwese mumeze neza nta kibazo. Ushize rero twize following Jesus, gukurikira umwami Yesu. Twabonyemo exercises nyinshi, twasubije ibibazo bijyanye n'uburyo dushobora n'ibyo twakora kugira ngo muri uru rugendo rwo gukurikira umwami Yesu turusheho gukura no kwaguka mu buryo bw'umwuka. Twabonyemo ko tugomba guhamya umwami Yesu, tugomba kubwiriza ubutumwa, tugomba gusoma ijambo ry'Imana, gusenga, gukora exercise zidufasha gukura in godliness, gusoma ijambo ry'Imana, no kureba ibyo twigisha, ibyo tugomba gukosora tukabikosora, n'ibyo tugomba kwiga tukabyiga, ndetse tukafata n'umwanya wo gusenga. Twabonyemo byinshi, guterana na bene data nk'uko twabikoze, gutanga ubuhamya bw'ibyo Imana yakoze mu buzima bwacu. Ni byinshi ntago byanondoreka, ntago twabirangiza. Ntago twongera kujya gufata icyanditswe twagifashira kiri mu ntambwe ya 12 mu muryango kuri famiye iheruka, kuvuga ngo ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta, umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. I'm not so sure ko twagifashe twese, ariko uyu munsi turaza kugira ikindi turi buze gufata mu mutwe kiri mu Migani ibice 3 umurongo wa 5 n'uwa 6. So niba utaragifata ndumva wasubira inyuma ho gatoya ukaza turangije ariko kugifata, kuko byakabaye duhagarara ubu tugasubira inyuma kuri steps 13 kuva ku ya mbere tukagenda tureba ko twabifashe mu mutwe. So ni byiza, kandi niyo utabyibuka none ahangaha hari igihe kizagera ukumva umwuka wera arakikwibukije kugira ngo gikore muri icyo gihe, ariko mu by'ukuri ntabwo bishoboka ko umwuka wera yakwibutsa icyanditswe utazi, kuko ntabwo Imana ari maji, ahubwo yashyizeho uburyo ibintu byose bikorwa kandi bigakorwa mu buryo bwabyo. Niyo mpamvu kugira ngo twige ibyanditswe ni ngombwa ko tubisoma rwose tukagerageza kubyumva. So niba rero sinzi niba hari ikintu wenda mwaba mwarungutse kuva aho twigiye kwa 3, cyangwa igitekerezo cyangwa ikibazo kijyanye n'ibyo twize kwa 3 mbere yuko dutangira noneho step yindi, nyine igice cya 2 cya step ya 3 kijyanye no kugendera mu kwizera cyangwa se walking by faith. Niba gihari you can just raise your hand and share. Noneho niba ntacyo turakomeza. Ntacyo? Okay, twakomeza rero. Noneho tugiye gusoma, sinzi Raymond niba agifite Bibiliya yiwe. It's good ko biri recorded, so umuntu ashobora kuza gukurikirana niyo yaza kuza yakererewe, cyangwa se uwo bitari bushobokere aza bitega amatwi abyumve, bizamugirira umumaro, bizamufasha. So tugiye gusoma kugendera mu kwizera. Pawulo aravuga ati tubeshwaho no kwizera, ntabwo ari ibyo tureba. Abaheburayo 11 rimwe akasobanura hate kwizera. Banze dusome ngire ngo tubeshwaho no kwizera. We live by faith, not by sight. Corinthians chapter 5 verse 7. Dusomera Abakorinto ba 2 ibice 5 umurongo wa 7. Ibice 5 umurongo wa 7 haravuga ngo uko tuba tugenda tuyobowe no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Amen. Ni ukuyoborwa cyangwa ni ukubaho? Uko tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa tureba. Okay.
mu cyongereza niba rugifite yadusomera. Mfite hano King James version ivuga ngo for we walk by faith not by sight. Sinzi niba to walk ari to live cyangwa se to be led by faith by faith not by sight. Ese ibyo bitandukaniye hehe ubundi? Twagifatanya wenda na 11 umurongo wa mbere naho hadusomera mu Baheburayo noneho tubone gusubiza icyo kibazo. Okay, umurongo wa mbere uravuga ngo kwizera no kumenya rwose biringirwa udashidikanye ko bitazaba. Kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri. Amen. Amen. None barimo baratubwira ngo tugomba kuyoborwa no kwizera tutayoborwa n'ibifatika bigaragarira amaso. Ngo none kwizera bashatse kuvuga ko ari iki? Apana wenda kuvuga ngo no kumenya udashidikanya ibyo tudabonesha amaso ko bitazabura kubaho, ariko mu wenda how can we say it? Twavuga yuko uyu murongo uvuga ngo tuyoborwa no kwizera tutayobowe n'ibyo tubona, bishatse kuvuga iki muri uru rugendo rwacu rwa Gikristo, in our Christian walk? What does it mean ko tuba tuyoborwa no kwizera ntituyoborwa n'ibyo tureba? Ese bivuze ko tubagenda duhumirije, bivuze ko tutita kuri scientific facts and the other physiological or visible aspects z'ubuzima bwacu bwa buri munsi? Hello? Hari umuntu urimo kuvuga? Murahari? Harimo kuvuga ngo kuvuga ko tuyoborwa no kwizera tutayoborwa n'ibyo turebesha amaso bishatse kuvuga iki? Nta muntu ufite icyo atekerezaho? Ngiye uko mbitekereza ni uko nk'uko Pawulo yabivuze, isi ifite ibintu byinshi bitandukanye, ariko ubona ko kuyoborwa na sight ntabwo ari necessary no kuvuga ibyo turebesha amaso yacu, ariko ni ibintu twumva biri intelligible, niba ariko nabivuga, ibintu ushobora gusobanura mu buryo buri scientific ukaba wabibonera ibisobanuro, hanyuma hakaba n'ibindi bintu bishobora kuba biri real ariko mu by'ukuri udashobora gushyira mu bwenge no mu magambo y'abantu no mu bitekerezo byacu ngo ubibonere ibisobanuro. Okay, Tade arashaka kugira icyo avuga. Tad cyangwa Fred? Narimo kureba kuri ndashaka kumva icyo Paul arimo kuvuga cyane ku mirongo ibanza cyane cyane igice cya 5 biri budufashe kumva icyo Paul anatubwira, to walk by faith. Uhereye nko ku murongo wa mbere
wenda muramubabare ntabwo wenda yasoma byihuse. Mu cyongereza aravuga ngo, for we know that if the tent that is our earthly home is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heavens. For in this tent we groan and longing to put our heaven dwelling, if indeed by putting it on, we may not be found naked. For while we are still in this tent, we groan and being burdened, not that we would be unclothed, but that we would be further clothed, so that what is mortal may be swallowed up by life. He who has prepared us for this very thing is God, who has given us the spirit and guarantee, so that we are always of a good courage. We know that while we are at home in the body, we are away from the Lord, for we by faith, not by sight. Nanimo kugira ngo bidufashe kumva the context. Reka Claire yasome mu Kinyarwanda, sorry. Abakorinto ba kabiri. Aba ni abantu. Sorry. Yes, hello. Salam. Abakorinto ba kabiri. ibice bitanu umurongo wa mbere. yego igeze ku murongo wa karindwi. Aravuga ngo tuzi yuko niba inzu y'ingando yacu yo mu isi izasenywa, dufite inyubako ituruka ku Mana, inzu tubatswe n'intoki itazashira yo mu ijuru, kuko tunihira muri iyi ngando twifuza kwambikwa inzu yacu izaba mu ijuru, kugira ngo tuyambare tutazasangwa twambaye ubusa. Kuko twebwe abari muri iyi ngando tuniha turemerewe, icyakora si uko dushaka kuyamburwa, ahubwo ni uko dushaka kwambikwa ya nzu yindi, ngo igipfa kimirwe n'ubugingo. Imana niyo yaturemeye iyo ngiyo, ndetse yaduhereye umwuka ho ingwate. Nicyo gituma dukomera umutima iteka, kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu, kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tuyireba. Thank you. Kandi wakomeza. Hano mu Kinyarwanda bavuze ko kuko tuba tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Numvaga yuko hano kwizera cyangwa to walk cyangwa to live by faith not by sight, nukudatakaza aya maso areba aho tugana nk'abizera, our final destiny, aho the eternal perspective. Amaso yacu ntituyahange ku bintu biri temporary, kuko iyo urebye mu mirongo ibanza ngira ngo Paul nyine avugaho yuko hari this eternal hope, eternal perspective, avuga yuko ndetse mu gihe tunyura muri ubu buzima ni nk'aho tuba dutegurwa, kuko ahangaha ntabwo ari ahantu hacu. Bageze kuba nanone practical mu buzima busanzwe, kuko iri ni ijambo uzasanga rikoresha bakubwira ugire kwizera, rimwe na rimwe ugasanga it's kind of to have faith in faith, cyangwa bamwe bakabyita positive thinking, aho ugira intekerezo ziri positive, nyine wibwira ibyiza. Ariko hano kuyoborwa cyangwa to walk cyangwa to live by faith not by sight, ni ukugendera muri ibyo byiringiro, ni ukugenda to work with that eternal perspective, not aho tutareba, kuko hari n'ahandi Pawulo avuga ngo ibiboneka ni iby'akanya gatoya, ariko ibitaboneka
n'iby'iteka ryose muri uru rugendo as we pursue Christ to keep focus on eternity navuga that is what it means to live by faith murakoze. Thank you. Hari undi ufite icyo atekerezaho? Antoine ushobora ukanda join with audio. Okay, Tade yarakoze cyane kutayoborwa n'ibintu bi temporary with the temporary perspectives but also having this eternal perspective of our life. Hari undi ufite ukundi ubitekereza? Right, so mu gucunguza uburyo umwete I think ni icyo ngicyo twafatamo ko mu Kristo ntago imitekerereze n'ubuzima bwe biri fashioned according to the things that we see because what we see is temporary ibyo tubonesha amaso gusa ahubwo tugomba kuyoborwa no kwizera nanavuga ko ari no kuyoborwa n'umwuka mu gihe tugitegereje ko tuzahabwa umubiri w'ubwiza bwa Yesu kubera ko uyu mubiri wo it's not yet saved up to now. So if you follow its thinking and its mentality, akaba ari shaka ku applying ku buzima bwawe bwose, then you will short of this spiritual life, this walk by faith. Ariko wenda tutavuze ibintu byinshi nuko kuyoborwa no kwizera hari ibintu isi yubatseho iyoborwa ibintu biri science. But the life in Christ is beyond science. Ngira ngo twese turabyemeranya ko the matters in Christ most of the time they cannot be proven scientifically. So the Lord may tell you something, but you can hardly find any intelligible evidence to prove that the Lord really told you that. So most of what the Word of God says, badusaba ngo tubyizere without questioning, tutagiye kwibaza ibibazo bya philosophies nyinshi. Ari nabyo akenshi usanga bitwishe. Then n'uburyo dufata ibyemezo mu buzima bwacu bwa buri munsi, what inspires us? Are we inspired by the logic? Are we inspired by how probably professors, researchers, scientists have said this is going to happen? That's not necessarily what is going to happen with us because our life does not depend necessarily on the visible physical world because we are from the heaven and you have received the Spirit of God. Twakiriye umwuka wera w'Imana kandi uwo mwuka wera niwe utuyobora umunsi ku munsi. So hari n'ibyo dushobora gukora bidafite ibisobanuro ku bantu ndetse no kwisi mu buryo bugaragara. Hari na rimwe of course some decisions na commitments dufata zidafite gains zigaragarira mu maso mu buryo bwacu twebwe twareba cyangwa twasobanura ariko tukumva turi convinced mu mitima yacu ko iki ngiki ari cyo dukwiriye gukora kandi niyo tugikoze tukumva dufite satisfaction, inner satisfaction nayo idashobora kuba described mu magambo. So ngira ngo nicyo ngicyo twafataho ko this is the call no muhamagaro Imana yaduhamagariye nuko tutayoborwa n'ibintu bigaragara gusa the physical realm but tukayoborwa no kwizera kandi kwizera it is by the Spirit only that we can have faith. Noneho Raymond yadusomera Abaheburayo ibice 11 umurongo wa 6. Hebrews chapter 11 verse 6. Raymond uracyahari cyangwa undi muntu wese wahageze? Undi muntu ufite Bibiliya wahageze nawe yadusomera nta kibazo. Abaheburayo ibice 11 umurongo wa 6.
Abaheburayo igice cya 11:6 avuga ngo ariko utizera ntibishoboka ko yanezeza Imana ko yayinezeza kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. So hano batubajije thank you. Hano batubajije ngo how is it, okay, ngo what are the two things you must believe in order to come to God? Uwegera Imana ni biki asabwa kugira ngo abe yizeye ku Mana? Twavuze kwizera, of course. Ngo utizera nishobora ko ayinezeza, uwegera Imana agiye kwizera iki? It seems to be obvious nuko tadakunda kubivuga, ariko ayo to discussing sometimes ari nyine dusanga bitari as obvious as we thought. Ariko kansome mu Cyongereza, Tade ufite Cyongereza ngo naho dusomere? Avuga ngo and without faith it is impossible to please him, for whoever would draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him. Nagira ngo ntange igitekerezo uko turi bakeya, ko byaba byiza buri muntu wese tugiye dusharinga tukumva, kuko ndabona turi nk'abantu hari babiri ubona sinzi uko byabagendekeye, ariko kugira ngo hakabaho kumva n'abandi, kugira ngo he kubaho abantu bamwe gukomeza kuvuga. Ibyo ntabwo bikwambura uburenganzira bwo kuvuga ariko. Anyway, Antoine sinzi ukuntu byamugendekeye, ni namwandikiye inbox. Sometimes ari nyine bikuye ucanga. Ubu ntago arimo twumva. Ariko namwandikiye ngo nakanda handitse join with audio. Ko ntago twumva natwe avuze ntitwamwumva, kubera ko audio feature is disabled here kuri we. Kadukomeze, karibu Nsengiyumva. Kuri uyu murongo wa 6 yavuze ngo wegera Imana agomba kwizera ko iriho kandi ko rigororera abayishaka. I was trying to see here hano muri version mfite avuga ngo but without faith it is impossible to please him, for he who comes to God must believe that he is and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Nibihe bintu ngo Bibiliya itusaba ko umuntu who approaches God, who comes to God, must believe in. Agomba kwizera ko Imana ari ndiho. Ngiye niyo proper translation nafata. Of course kubiriho byo ibyo birumvikana, agomba kwizera ko iriho. That is a very primary, but he must believe that he is kuko ni ngira ngo I don't know, but ndumva hari ukuntu bifiteho a stronger point kuri abavuze ngo he is, kubera ko igihe describingaga there's the power of who he is, so you can actually add whatever. Hari abantu bajya bavuga ngo you can take he is, I am, and then you add anything else, anything positive that you want from him. So he is everything. So you must believe in who he is, I think.
ndizera ko ari cyo cyaba kirushijeho kugira imbaraga. Agomba kwizera ko iri uwo ivuga ko iri we. Of course, ni nako yabwiye, that's how he described himself to Moses, ubwire ngo I am yakuntumyeho. So ngo abegera Imana bagomba kwizera ko God is, he is that being of him, he was and he is to come. So that's who he is. Ikindi bavuze ngo kandi he is a rewarder of those who diligently seek him. Can we take that? Okay, tadashaka kuvuga. nanjye nagira ngo cyane muri uwo murongo wari urimo cyane with this uko batugira ibintu bibiri yuko ahari uyu muntu agomba kwizera God exists and he rewards. Numva cyane cyane aho hantu wari urimo kudufasha like nyine hahandi nanone Imana yishurira Mose ni Exodus chapter 3 ahimubwira nyine abaza niyo Mana nibambaza Imana y'abasogokuru nzabwe ni iyihe Mana. Imana nyine itimusubiza I am who I am. Cyane cyane nungana just to add on to what you shared nuko urumva nta muntu kuvuga I am kuvuga yuko nyine irahari ibihe byose at every point in time God is present, is actively present. Kuko niyo yonyine nyine ivuga yuko nari mpari mu myaka 100 yarangiye ndahari ubu ngubu, ni nayo yonyine ishobora kuba yavuga yuko ndahari mu myaka 100 igiye kuza. Nibaza yuko as we draw close to God, as we approach God, ni byiza uko kuri yuko tugira iyo conviction cyane cyane. Nibaza yuko umwanditsi nicyo kintu yararimo aduhamagara kuba nagira iyi conviction every point in time God is actively present. Ibyo ngibyo ari mbitakaza ugasanga rimwe na rimwe nkasenga ariko bigasa nkaho Imana ndimo kubwira cyangwa iri kure nk'ibirometero ibihumbi n'ibihumbi billion, ariko sinumve yuko Imana God exists, is very present in every situation of my life, in at every point. Cyane cyane ko hano Imana isinyira ngo ahantu nanone bukomeza dufasha kumva ya aspect yo kwizera, avuga ngo uko yarari niko yahoze kandi niko izahora. Nabyo numva yuko uku kwizera niko kunezeza Imana mu gihe negera not only cyagiye mu gitondo cyangwa cyagiye ndi mu rusengero. To walk by faith is to live this life of faith at every at every passing moment in my life. Imagine guhora mfite iyo mitekerereze kumva yuko God Imana irahari, kuko akenshi ndabitakaza cyangwa nkumva yuko mu gihe turi mu rusengero ubwo Imana bishobora kuba ko hano irahari cyane kureza uko wenda n'abandi mu mirimo isanzwe gukomeza kugira uko kwizera rigenda itakaza. Cyane cyane nanone ngaruka kuri iki gice twatuma gusoma, kuko uyu mwanditsi ubona yuko aduha n'ingero z'abandi bantu bagiye bagaragaza yuko babayeho mu kwizera, aho agenda agaragaza different scenario, different circumstances mu buzima bwabo, yaba mu buzima busanzwe mu byo bakoraga. Kuko hari nk'avuga mu bice 23 avuga ku babyeyi ba Mose, urumva barimo bararira ariko uburyo barimo babikora ntabwo barimo kubikora just gusa, ahubwo bari babikora out of faith. They are acting out of faith. Agatangamo urugero rwa Mose, hari n'abandi agenda aduha ingero agavugamo Abraham, ukabona uku kwizera ntabwo byari event, it was a lifestyle. Nicyo nakongeraho cyane cyane ko ibibereho yabo yose bumvaga yuko Imana iriho. My life from morning up to evening, as Imana irahari kandi iri present, iri very active. Because
arakoze cyane Thaddeus. Ndumva hari undi ushaka kugira icyo avuga kuri icyo ngicyo. Uwegera Imana agomba kwizera ko iriho, of course he is present and he is who he is. So ubwo nutwo ngutwo tubidufashemo, kandi akizera ko he is a rewarder of those who diligently seek him, kandi igororera abantu bose bayishaka. So ikindi nyibukije cyanditswe muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 6, avuga ngo umuntu usenga asenge yizeye ari ntacyo ashidikanya, kuko ushidikanya ameze nk'umuraba wo mu nyanja ujyanwa n'umuyaga ushushubikanywa. Ngo umeze atyo ye kwibwira ko azagira icyo ahabwa n'Umwami Imana. So birababaje, ntabwo biryoshye kubyumva. Umuntu ngo umeze gutya, hari abantu Imana irimo ibwira ngo bene uyu muntu ntakajya yibwira ko hari ikintu rwose ngo yamumarira. Anyway, wenda ushobora kuba ari icyo yamumarira in his common grace, but he has given this as a warning that ko ugiye gusenga hari icyo ukeneye ku Mana, you need to believe in him. Naho ushidikanya ngo ntakibwire yuko icyo nzavuze ngo but let him ask in faith with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. For let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. So ndumva twakomeza niba nta wundi ufite igitekerezo. Okay. Ikibazo cya gatanu cyabazaga ibijyanye n'uko n'ibintu dusaba kwizera ku Mana n'uba tugisubije. Icya gatandatu kiravuga ngo, kandi no mu Kinyarwanda, tekereza akanya gato icyo kugendera mu kwizera cyangwa se kuyoborwa no kwizera, walk by faith, amwe twasomye mu Bakorinto ba 2:5-7 bisobanura, maze wibaze no ku cyo kwizera bivuga mu kazu gakurikira. Avuze ngo kwizera, ngira ngo ufate akanya gatoya wenda tubitekerezeho twibaze walking by faith, what does it mean? Nibyo tumaze kuganiraho ahangaha. Kuyoborwa no kwizera tutewe n'ibyo tubona bishatse kuvuga iki? Nkuko Tadeya bivugaga, n'abandi bashaka gusharinga bakatubwira uko babitekereza, niba ari ufite n'ubuhamya cyangwa na experience y'icyo yumva cyatwungura, ushobora still gusharinga. Niyo mpamvu tuba twateranye tungana gutya. Ndatekereza ko twabitekerejeho. Kwizera ntabwo ari ibyiringiro bitagaragara, ahubwo ni ukuri Imana yizera iyo igiye gukora ibyo yasezeranije. Kugira kwizera Imana bisaba kutishingikiriza ku butunzi bwacu, ahubwo tukaruhukira mu kwizera Imana. Kugendera mu kwizera ni ugushyira mu bikorwa buri munsi ibyo Umwami akwigisha. Niyo mpamvu ari ngombwa kuguma kubungabunga umubano wawe nawe. Cyongereza, faith is not just a blind hope, but rather it is the certainty that God is faithful and that he is going to do all he has promised. Kwizera ko Imana ariyo kwizerwa kandi ko ibyo yavuze ko izakora izabikora. To have faith in God implies no longer trusting in our own resources, but resting in God's. Kugira kwizera mu Mana ni ukurekeraho kwiringira ibyacu, si n'amafaranga gusa nk'uko wenda nari nabonye ba translating. In our own resources, shall kuba our own network, shall kuba our own money, shall kuba our own wisdom, zose ni resources zacu twebwe tuba dufite. So iyo ugiye kwizera Imana ibyo ngibyo bishyira ku ruhande, mbese ni nko kuvuga ngo I now choose to be led by what God has said and believe that he is faithful, that he is going to accomplish it, drawing ubuzima bwanjye according to that.
To walk by faith is to daily put into practice what the Lord is teaching you. That's why it is so important to maintain and protect your intimate fellowship with Him. Ukuyoborwa no kwizera ni ugushyira mu bikorwa buri munsi ibyo Imana ikubwira. Ibyo Umwami akwigisha buri munsi ukabishyira mu bikorwa. Ni nayo mpamvu ari ngombwa kubungabunga ubusabane bwawe nawe. Ngo Yesu asobanura ate, agaragaza ate isano afitanye n'abamukurikiye muri Yohana. How does Jesus describe his relationship with his followers? Asobanura ate isano, his attachment to the followers muri Yohana 15:5. Hagira dusomera Yohana 15:4 na 5. Yohana 15:4-5. Haravuga ngo mugume muri njye nanjye ngume muri mwe, nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumbye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri njye. Njye muzabibu namwe muri amashami ye. Uguma muri njye nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Thank you, Claire. None barimo baratubaza ngo ese mugume muri jye bishatse kuvuga iki? What does it mean to remain or abide in Christ? Kuguma muri Kristo bishatse kuvuga iki? Nkuko Tade yabivuze, ndifuza ko buri muntu wese yafata umwanya akadusharinga, niyo umunota umwe buri wese. Buri wese adusharinge uko wabyumva, nuko abitekereza, nuko atekereza ibi ngibi. Kuguma muri Yesu bishatse kuvuga iki? Tugendeye kuri iki cyanditswe cy'uko ishami rigomba kuguma mu muzabibu. Kaduhere kuri Raymond, then Nsengiyumva ndabona yagiye, Divine niba hari, umuntu ufite iPhone, and then Thaddeus. Raymond urahari? Okay, Divine komeza. Uko mbyumva nk'uko yabivuze muri Yohana, nk'uko ishami ritabasha kudagifashe ku giti, iyo ishami rivuye ku giti rihita ryuma. Kristo rero aramutse avuye muri Kristo, ubuzima ntibuba bugishoboka, kuko ishami ntabwo rifite ububasha bwo kugera mu butaka ngo ryivomere ibyo kurya, ryivomera amazi yo kuritunga. Rero iyo rivuye ku giti ubuzima burahagarara. N'umukristo rero iyo avuye kuri Kristo niko bigenda, ubuzima burahagarara mu by'ukuri, akaba rya shami ryumye nk'uko babivuga mu mirongo ikurikiyeho, ngo agera aho akarundwa hamwe nyine kuko yapfuye akajya kujugunywa mu muriro. Iyo Kristo rero avuga ngo mugume muri njye, ni nko kutubwira ati mugume mu buzima, mwimvamo cyangwa se mwimva iruhande, mutajya mu rupfu. Nuko mbyumva. Thank you, Divine. Raymond. Murakoze, nari uko nigeze kukwandikira kare nkubwira ko nza naho nkiri mu kazi ukuntu. Sorry. Kazi ahubwo nashakaga ko munyapudetinga gatoya aho mugeze, kubera ko nagiye neza tugitangira, ndacyari mu kazi n'undi ariko try to catch up. Sorry. Twari tumaze gusoma Yohana 15:4-5, aho avuga ngo muri ubuzima bwo gusabana n'umwami Yesu, iyo Yesu avuga ngo mugume muri jyewe nanjye ngume muri bwe, nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri jye.
ninjye muzabibu namwe muri amashami uguma muri jye nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite umuntu naguma muri njye yego yes naho ngaho 4-5 so nuko nguko twari tumaze gusoma twari dusharinga rero buri wese atubwire uko yumva iki cyanditswe. Nakoze cyane. Yes Yves, niba nta muntu ugiye kuvuga navuga. Yes komeza ntabwo nzi uko hari. iPhone yari njyewe nuko mutari mwamenye. Okay. Aha hantu Yesu yababwiye muri iyi mirongo nibaza ko yababwiraga kuguma muri Yesu icyo bishatse kuvuga nibaza kwizera kuguma kumwizera kubera ko nko ku murongo wa 7 w'iki gice twasomye n'ubundi cya 15 yaravuze ngo nimuguma muri nje amagambo yanjye kaguma muri mwe. So nibaza yuko kuguma muri Yesu twari bundi twinjira muri Yesu gute kubera ko kugira ngo ugume mu kintu no kuba wakinjiyemo uburyo twinjira muri Yesu rero twinjira muri Yesu kubwo kumwizera. So no kuguma muri Yesu rero tumugumamo kubwo kumwizera. Uko kumwizera rero niko kutugumisha. So nahanga yavuga ngo nimuguma muri nje amagambo yanjye akaguma muri mwe. Uvuga ngo nimukomeza kunyizera kandi n'amagambo yanjye agakomeza. Donc amagambo yanjye nayo mugakomeza kuyizera nayo akaguma muri mwe. Sangwa se mugakomeza gukora icyo basaba. So hano rero numva kubabwira ngo nimuguma muri njyewe numva ko ari gukomeza kumwizera. Hari ahantu nuko wenda mvuze ntarahabona. Ntari kwibuka neza Yesu yigeze aganira n'abigishwa arangiza ngo se umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu bantu. Narindi koshaka uwo murongo ngo ngusome ariko nibaza ko kwari nko kumubaza ati umwana w'umuntu nagaruka kuba mwe wenda bagiye bumva ubutumwa bwiza bakashaka ibyo kwizera n'iki ako nagaruka azasanga bakinizera by'ukuri. So nibaza rero ko ari yo muri uko kuguma muri Yesu ari kuguma mu kwizera cyangwa mu kumwizera. Nakoze. Thank you so much. Undi sharinga. Tofira nakoze. Arundi ufite icyo sharinga? Raymond sinzi Adeline na neza bashaka ko baje none ahangaha wenda so Thaddeus niba hari niba afite icyo dusharinga then tugakomeza. murakoze ngira ngo Kamanzi yari yasharinze ngo ni njyewe ku mirongo ibanza kuri iki gice cya abavuga ibintu bijyanye n'iby'umwuka wera Yesu ababwira ko atazabasiga nk'imfubyi ahubwo azabasigira umwuka wera. Ni nyine niyo ngira ngo ni ibyo baba bari kuvuga hanyuma akatababwira ko ari umuzabibu w'ukuri. Ni ukuvuga ngo yababwiraga ko Yesu yari agiye kugenda ariko arababwira ati ntabwo nzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzabasigira umwuka, avuga ko umwuka wera nyine agiye kugumana natwe kugira ngo tuzabashe nyine kumwumva no kumwumvira. Rero numva kuguma muri we ari gukomeza kuyoborwa n'uwo mwuka wera Imana yadusigiye, kuyoborwa nawe ibindi nyine navuga bindi ngira ngo abandi bari babivuze numva atari ngombwa ko nabisubira. Nakoze cyane. Claire bari ushaka kugira icyo sharinga kuri iki?
kuguma muri Yesu, ndumva twafata umwanzuro w'ibyo twavuze aha ngaha. Yesu yabisobanuye kuva kuri 15 ibice 15 avuga ko ari igiti, naho twebwe tukaba turi amashami. Mwumve neza ko Yesu ntabwo yavuze ngo ndi this part yo hasi, ahubwo igiti cyose uko kimeze, iki giti cyose ni Yesu. Twebwe rero nka bamwe mu bagize umubiri we, kuri Yesu turi nk'aya mashami, noneho twese wogiyeho gutya akaba Kristo. Kugira ngo rero dukomeze gusavayivinga nuko dukomeza kuba turi kuri Kristo, kuko mu by'ukuri ishami ryose ribaho riri designed cyangwa se turemwe mu buryo tubeshwaho na Yesu Kristo. Nibwo buryo turemwemo, ntabwo ari uko kubera ko dufite iyindi choice, ahubwo umuntu wizera Yesu Kristo nta yandi mahirwe afite, nta nandi mahitamo afite usibye gukomeza kuguma muri Yesu, kuko aho ngaho niho yavukiye, niho ngo umubiri wose uteranyirije kuri uwo mutwe, none naho umubiri wose uvana gukura kwawo. So nta yandi mahirwe dufite usibye ko turemwe mu buryo tubeshwaho na Yesu Kristo. Niyo mpamvu Yesu yabyindiketinze hariya avuga ngo abide in him, tumugumemo, tugomeze tuvome ubuzima muri we, kuko niho kubaho kwacu nyine uherereye. So ni nayo mpamvu iyo umuntu yizeye automatically he becomes part of him, ariko nabivuga ahinduka umwe mu bagize umubiri we. Ibyo ngibyo biri automatic. So mu mibereho yacu no mu mitekerereze yacu nabyo tugomba kubikora mu buryo twumva ko ubuzima bwacu n'ubusabane bwacu nawe buhoraho buri gihe, kugira ngo abe inspiration yacu, abe ari utwinspiringa cyane cyane, ari nawe utugaburira. Kubera ko muri iki gice cya 15 none akomeza kubabwira ngo mwere imbuto nyinshi, ngo kandi imbuto zigumeho, ngo ishami ritaguma muri we ntabwo ryera imbuto, ishami uguma muri we ngo niwe wera imbuto. So kugira ngo rero tube abera izi mbuto, nuko tugomba kuba mu by'ukuri ibyo twigaburiye byavuye muri Kristo. What we put in is what goes out. Ndumva rero twakomeza, nta muntu tunigariye ijambo. Ikindi kibazo kivuga cya 6 ngo nsinza cyo banditseho aha ngaha, bavuze ngo abiding in the vine is not short term but rather a continuous relationship of dependence on him, understanding that he is our source of nourishment and power. Ngo kuguma muri Kristo ngo ntago ari kuba mu by'igihe gitoya, ahubwo ni ugukomeza imibanire yacu ituma tuba dependent cyangwa se dushingiye kuri we. We are not independent of him, we are depending on him. Niwe dushingiyeho, niwe utubeshejeho, ni nabwo buzima bwacu. Actually ikintu cyaha cyangije nicyo umuntu yifuzaga, ni ukuvanaho iyi dependence, ko umuntu ashobora kubaho ari independent, adakeneye Imana, atisunze Imana, kandi akamakinga ubuzima bwe bukabaho. Icyo ngicyo nicyo Satani yabahaye nka offer, babwira ngo nimurya kuri iki giti namwe muzamubaye nk'Imana. So you will not need any person to depend on. Now ushobora kumakinga your own life without God. Ni nabyo rero abantu babayeho, aho umuntu abaho nyine ubuzima bwe adakeneye Imana, ibibazo byose akabishakira ibisubizo mu bwenge bwe bwa muntu, ndetse akashaka n'ibindi bintu ashobora kubonamo umunezero n'ibyishimo, agashakira ndetse na definition and purpose ubuzima bwe, akongera akabubonera igisobanuro n'impamvu yo kubaho we ubwe ku giti cye. Icyo gihe rero niyo independence. Ariko urabona nk'ubu corona yaraje, ya independence yacu twayibuze kubera ko twahuye n'ikibazo noneho kitunaniye pe. We can no longer be independent. This is one of the examples. Hari ibintu byinshi Imana iduprovinga yuko mu by'ukuri man was not designed to be independent. He was not even designed to live an independent life, no kubaho mu buzima buri independent. So akenshi dushobora gushaka kuba our own inspirers, we inspire ourselves, cyangwa se tukaba inspired n'ibindi bintu bitari Imana, kugira ngo ari byo dushingiraho dufata ibyemezo binajyanye ngire ngo na cyakindi twabonye kare kijyanye no kubaho tuyobowe no kwizera. So this dependence
is very key ku bijyanye n'imibereho yacu n'Imana, ko tugomba kumva ko igihe cyose nk'amashami ku giti tudependinga ku Mana, and we cannot make it without him. Itandukaniro n'abatizera nuko they are independent of God and they want to make their life, bashaka kubaho ubuzima bwabo ku giti cyabo nk'uko bo babyumva, nk'uko babitekereje, inspired by science, wisdom, natural wisdom, n'ibindi bintu byose bashobora kuzana ahangaha. So usanga ibintu byose Imana yari yatugeneye dushobora kwinjoyinga, hari ukuntu bashaka ko isi ibiduplicatinga so that you can be fulfilled without God. Tadigize kumanika ikiganza. cyane nuko ni nko gushimangira kuri icyo kintu wavugaga cyane, tureba nanone ibintu bisagutse mu buzima bwacu, wenda bijya binyorohera. Hari ibintu usanga ugasanga nkumva ko ibi ngibi mbikeneye mu Imana, hano nkeneye kudepanda ku Mana cyane, ugasanga rero n'ibyo numva nshoboye. Ariko nanone true faith is to depend on God, big or small, kuko binini cyangwa bitoya ni imbere y'amaso yanjye, imbere y'Imana nta kintu kinini, nta kintu gitoya. Just is to emphasize the idea, this ongoing dependence on God. Nibaza yuko ari nacyo kintu wenda, let me speak for myself, nkeneye kwitozamo, kuko biranyorohera cyane nk'uko wari udufashije nyine kuri ingero. Iyo tugeze mu bintu tubona twashumbirijwe, tubona biturenze, kwita dusa nkaho tureba ku Mana. Ariko what about muri cya gihe ibintu bigenda neza, ibintu nta kibazo, mu bigaragara wenda nta bibazo mbona, nibaza yuko aho ngaho naho binezeza Imana nk'uko twabibonye muri Hebrew, ngira ngo 11:6, yuko uwegera wese akwiye kumenya ko Imana iriho. Navuga ugendana wese n'Imana, navuga ibi nibyo bikwiye kumuranga, this abiding, this sinzi niba network igiye cyangwa niba yarasoje, ariko icyo avuze nicyo, kongera nanone kwiga uko tubana n'Imana n'uburyo tuba dependent ku Mana no ku bintu bitoya. Ntidutekereze ko ibi ngibi bivuye ngo yewe ngo ibi ngibi byo rwose ngo naho Imana pe, ubundi si ibyo ngibyo byo bitaza kuba ari aho Imana, ubundi byakaba ari ibyanyu. Shaka ukuntu dufata Imana utadera ko zikuzana kino kintu tukayishyira mu bintu bimwe nyine bikomeye tutashoboye, ibyo twishoboreye twebwe nyine bikaba ari ibyacu. After we mess up, noneho tukaza kuzanira Imana ibintu byananiranye. Mbese ni nka hierarchy tuba twarishiriyeho, ugasanga hari inzego twashyizeho ko hari ibintu tuhera kuri kanaka byananirana, abijyana kwa expert runaka byamunanira, then tukaza kubishyikiriza Imana. Ariko iyo hierarchy ntayo. Imana ishaka direct relationship and fellowship with him on every single thing. Ngira ngo na exercise twese twasuzuma tukongera kwiyibutsa uyu munsi, kuko turi muri following Jesus, gukurikira Yesu niyo ntambwe ya nyuma. Atubwira ngo byose it is dependent on faith. Wenda nakongera kwibutsa no kuri, hari ikindi cyanditswe twasomye cyari mu Baroma igice cya 16 na 17, avuga ngo gukiranirwa kw'Imana guheshwa no kwizera, from faith to faith, kugakomezwa no kwizera, nta kindi. Dukizwa no kwizera tukanabeshwaho no kwizera, nk'uko byanze ngo umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Faith continues. Ubuzima bwo hejuru ngira ngo the highest spiritual life of a Christian is to live by faith. Arundi ushaka kugira ikintu sharing ahangaha, ni n'ikibazo tujyanira hamwe n'ikindi kibazo ngo kubera cyari ari iby'ingenzi cyane kugumana ubusabane na Kristo, ndumva ari nacyo turimo tuvugaho. Arundi ushaka kuvuga? Okay, twasoma Yohana ibice 15:10, ubwo twajyana iyo conclusion dufasheho. Yohana ibice 15:10.
Yohana 15:10 navuga ngo twaguma gute mu rukundo rwe. Agira udusomera ufite Bibiliya hafi. Yohana 15:10. Ninde ufite Bibiliya hafi ngo dusomere? Theo ntabwo nta Bibiliya y'Ikinyarwanda ufite. Cumi na bitanu umurongo wa 10 muri Yohana. Murahari? I can look for it. Yes, we can go. Arimo nsome Yego soma. bavuga nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nitondera amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe. Bigasubiremo nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nitondera amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe. Numva kugira ngo tugume mu rukundo rwe. Kansome hari Bibiliya narimo ndashakisha. Biri ijambo ry'Imana. Bivuga ngo nimukurikiza amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nakurikije amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe. Ikibazo kiri obvious, kirimo kirabaza ngo dukurikije Yohana ibice 15:10, how can we remain in his love? Ni gute twakuma mu rukundo rwe, cyangwa se ni iki twakora kugira ngo tugume mu rukundo rwa Kristo? To remain or to abide in his love. Theo, kangende ntomboza. Mr. President, urahari? Hari igihe umuntu agenda agasigaraho microphone. Nicyo kitandukanye no guterana physically. So turimo tubibaza icyanditswe kiravuga ngo ni uko dukurikiza amategeko ya Kristo, cyangwa se mu yandi magambo niba twabivuga mu buryo buri broad, ni uko dukurikiza ijambo amagambo yatubwiye. Nabifata mu buryo bwa instructions, kuko buri kintu cyose kigira instructions to operate it. So Yesu nawe rero hari instructions maniyo yaduhaye, which is the word of God, kugira ngo zidufashe tube muri ubwo busabane, constant fellowship in his love, mu rukundo rwiwe. I think the whole chapter talks about fellowship. Ni ubusabane bwacu n'umwami Yesu muri ubu buzima bwacu bwo kwizera. Ntabwo tugomba gusenga gusa no kwizera gusa, tugomba no gusoma n'ijambo ry'Imana ndetse tukareba n'icyo ritubwira, kandi tukagerageza no kugishyira mu bikorwa no kucyubahiriza. Sinzi niba hari ndafite ikindi yongeraho. Niba ntawe twakomeza tugasoma noneho muri Luka ibice 9:23. Luka ibice 9:23. Tadeo uracyafite Bibiliya y'Ikinyarwanda? Luka ibice 9:23. hano mutipe Reka mpashakishe.
Luka ibice 9:23. Yes, Divine. Divine ugiye kudusomera? yego Luka ibice 9 umurongo wa 23. Abwira bose ati umuntu nashaka kunkurikira niyiyange yikorere umusaraba we iminsi yose ankurikire. Abwira bose ati umuntu nashaka kunkurikira niyiyange yikorere iminsi yose ankurikire. Wageze no 24 nawo? Yego 24 haravuga ngo kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye niwe uzabukiza. Amen. None hano Kuko muratubaza. ushaka kurengera ubugingo Komeza nta kibazo. ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye niwe uzabukiza. Amen. Ibi narakoze cyane. Bavuze ngo mfite hano version y'ijambo ry'Imana, biri ijambo ry'Imana bivuga ngo nuko bose arababwira ati ushaka kunyoboka wese nareke kwiyitaho ahubwo atwara umusaraba we uko bukeye ankurikire. Ushaka gukiza ubuzima bwe azabubura, naho uhara ubuzima bwe ari jye ahorwa azaba abukijije. None rero hano barimo batubaza ngo ni iki gisabwa umwigishwa wa Yesu? Wenda twasubiza ngo dukurikije ibyo twasomye, umwigishwa wa Yesu baramusaba ko yikorera umusaraba we hanyuma agakurikira umwami Yesu. Yego, ushaka kunyoboka wese nareke kwiyitaho, nuko atiyitaho ahubwo akikorera umusaraba we buri munsi akamukurikira, cyangwa se wiyanga, self denying the self. Naho uyukunda self azabura ubuzima bwe. So murabyumva gute rero? Ibyo bishatse kuvuga iki kuri twebwe? Ni iki bishatse kutubwira ku bijyanye na commitment dushobora gufata uyu munsi? Murabyumva gute iki cyanditswe? Theo urahari? Cyangwa wagiye? Abandi murabyumva gute? Ashobora kuba yagiye. You can just share kuri iki ngiki kijyanye no kwikorera umusaraba wa Kristo. Kwiyanga numva ko usomye nko muri izindi bavuga ngo denying himself. Self ni nyine naka kamero kacu ka twebwe ubwacu, n'inyungu zacu, n'ibyishimo byacu, n'umunezero wacu, n'ibindi byose bigaruka kuri I, the ego. Yes, Divine. Exactement, nanjye niko ndavuga ko kwiyanga bavuga ahangaha ni nko gucecekesha amarangamutima yawe, ubushake bwawe, uko wifuzaga wumva gushaka kubikora bivuga cyangwa se nk'uko umeze, kuko muri twe ihora irwana itegeko rya kamere yawe, uba unejeje kamere yawe yemo. Ariko iyo ubaye nk'ucecekesha iyo kamere yawe yakubwiraga ati twigendere
twigire muri ibi nibyo bikunezeza njyewe ngebaza ko aricyo iri jambo ry'Imana ritubwira gucecekesha ayo maranga tuyobora mu bushake bwacu ahubwo tukumvira umwuka w'Imana ukorera muri twebwe utuyobora mu bushake bw'Imana. Urakoze cyane Divine. Hari undi? Yes, Tade. nanjye icyo nakongeraho urebye ni muri uwo murongo ni gukora ibintu nkora kuko hari n'ibishobora kuba ari byiza nkora ariko mu by'ukuri uburyo ki ndimo kubikoramo ugasanga ndashaka ikuzo ryanjye, ndashaka icyubahiro cyanjye atari ugushira Imana imbere. navuga ni ukureka iyi self seeking and self ruling ahubwo nkemera yuko uyu mwami ari we uganza ubuzima bwanjye mu byo nkora nkabikora kubw'icyubahiro cye. kuko wenda nk'urugero natanga ari igihe wenda nko mu muryango yewe na famiye ugasanga uburyo ki ndimo gukoramo ibintu ni cya kintu kugira ngo mwese mwahurizeho cya ego self seeking, ugasanga ntabwo bya bindi twize mu bice bibanza umugabo gukunda umugore we nk'uko Kristo yakunze itorero, ugasanga ntabwo ari cyo kinsunika ahubwo ndareba inyungu zanjye ahubwo aho kureba ni gute ibi kubikora ni gute nabikora ku buryo buzanira Imana icyubahiro atari gukunda mugenzi wanjye nikunda nyine kubw'inyungu zanjye. Nibaza ko harimo uko gupfa ku byo nshaka byose bitagamije gushira Imana hejuru cyangwa gutuma uyu Yesu Kristo azamurwa mu buzima bwanjye. Nibaza ko ni muri iki gitabo twasomaga cya Yohana twagiye dusomamo ibice bitandukanye, ngira ngo mu mirongo ibanza ari ahantu Yohana umubatiza avuga yuko aravuga ngo may he increase may I decrease. Ubona n'uburyo kibamubaza urinde ugasanga ibyo akora byose arashaka gushira hejuru, arashaka yuko Yesu Kristo ari ugaragara mu buzima bwe atari ugaragara. Nibaza ko ni urugero rwiza bwo gupfa kuri my self ambition but to live for that passion of Christ, to live for the glory of Christ. Thank you. Tubwiye ko ari ukwirengagiza inyungu zacu bwite na self gratification and self pleasing, ahubwo ibyo dukora byose tukagerageza kubikora tugira ngo tubikorere kubaha Imana no kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Buri wese yasharinga hano kuri iyi point. Tade yarakoze na Divine, Atofiri niba yaje cyangwa se uyu witwa Neza nawe niba yadukurikiye ashaka kudusharinga acyo wumva uko byumva kuri iyi kintu kijyanye no kwiyanga no kwikorera umusaraba. Okay, so twabatira hamwe ibyo ngibyo twavuze. Mbere harimo to deny, so biravuga ko hari ibintu tuzadeny. Ese neza sinzi nari mbonye asa mushaka kuvuga. Okay, ndashaka kuvuga just ushireho mikoro. Yaganye. Okay, wavuga ntabwo twakumvaga niba wavuze mikoro yawe yarifunze. C'est là-bas.
Okay. So narimo mvuga ko ni ukwiyanga, ni ukuvuga ko ni ukwanga ibintu bitunezeza sometimes because of Christ, kuko nanone hari akwibabaza abantu bajya bakora, umuntu akagenda hano agamba arifuza inzu yo guturamo, noneho akagenda akajya ibyumba akamara iminsi 2 mu mazi akonje arimo aribabaza. Ntago ntekereza ko mu by'ukuri uko kwibabaza guhuye n'uko nguko turimo tuvuga aha ngaha. Cyangwa se akajya Gitarama ku musozi wa Kanyarira akazamuka yikoreye ibuye. Yes, is that self denial? Ibyo ngibyo ni ukwibabaza yego, ariko hari n'ibyo bajya bakora. Ernest arahari wenda ashobora kuba bizi, umuntu agenda akavuga ati ndigiye kwikorera ikibazo cyanjye, so umuntu agafata nk'ibuye ry'ibiro nka 5 akarivana hano n'amaguru akagenda nk'ibirometero 10 arimo kwibabaza ndetse ngo yikoreye ibibazo bye. Ntekereza amabuye bajya bazamukana umusozi ko nayo ngo zamura ibuye ringana n'ikibazo ufite ukuntu kingana ukacyurirana umusozi ukakizamura hejuru. Ntekereza ko ari ukureba, kuko nibyo ngibyo nabyo ndumva ari ukwikunda, kuko niba wibabaza kugira ngo ubone kubona inyungu n'indamu zawe zo mu buryo bw'umubiri, ntabwo ntekereza ko bihuye n'ibi ngibi, kuko ahubwo ibyo by'inyungu zo mu mubiri nizo wakabaye wanga, wigomwa kubwo kugira ngo ukurikire cyangwa se ushyire Kristo hejuru. Nacyo nibi ngibi bino bitubwira, niba our gains, ibyacu byiza bitunezeza mu buryo bw'umubiri byagira aho bitandukana cyangwa se bibangamira ubusabane bwacu n'Imana cyangwa se n'umugambi w'Imana ku buzima bwacu, dukwiriye kubyigomwa ku bwa Kristo, ntabwo ari kubyigomwa just for the sake of it. Sinzi niba ari ushaka kugira ikintu yongeraho, aba nawe turasoza. Mu gusoza hano hari akabazo batubajije ngo ese uriteguye kwanga your own desires in order to joyfully follow Christ's will for your life daily. Mbese urumva ushaka kureka ibyo urarikiye kugira ngo wishimire gukurikira ubushake bwa Kristo mu buzima bwawe buri munsi, yego cyangwa oya? Avuze ngo uriteguye, are you willing to deny your own desires, kwanga cyangwa se gushyira ku ruhande ibyifuzo byawe byo mu buryo bw'umubiri kugira ngo ukurikire umwami Yesu, ukurikire ubushake bwe buri munsi ku buzima bwawe? Igisubizo cyacu twese cyakabaye ari yego, twese cyakabaye ari yego. Hano bavuga ngo continue with the patterns and habits that you have learned. Murebe imico n'ibyo twize hari hejuru, exercises twarebye zifasha umuntu kuba ubuzima bwa Gikristo, tuzikomeze ushyire mu bikorwa by'umwami Yesu akwereka buri munsi binyuze mu ijambo rye byo guhishurira. Jealously watch over your intimate relationship with God, kandi wite no ku busabane bwawe n'Imana, ndetse ubufuhire ubugirire ishyari kugira ngo hatagira ikindi kintu gishaka kubusimbura. So dusoza, hakurya hari ikindi cyanditswe batubwiye tutasomye kiri mu Bagalatiya ibice 22-23, imbuto z'umwuka ndumva mwazizi, na Matayo 28:18 kujya kuri 20, kubwiriza ubutumwa bwiza nabyo twarabyibonye muri yanyigisho yindi. Hanyuma hari n'imbuto z'umwuka nazo ziri mu Bagalatiya ibice 5:22. So mu gusoza rero hari icyanditswe baduhaye kiri muri cyo gufata mu mutwe kuri inyigisho yo gukurikira umwami Yesu. Ivuga ngo trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, in all your ways acknowledge him and he will make your paths straight. Imigani ibice 3:5 kugeza ku 6. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishigikiriza ku buhanga bwawe, uhore umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Tugasubiremo nka 3 biradufasha kugira ngo tuvuge mu mutwe. Muvuge mu buryo bwiza bwo gufasha kuvuga mu mutwe, nuko speak it loud, bivuge mu magambo yawe mu mvugo yumvikana, nta kintu bitwaye. Reka niba hari umuntu uri bubangamire, ariko ubundi nibyo byiza kubivuga, kuko iyo bireba gutyo kubivugira mu mutima ntago kenshi bikorohera kubifata.
twayisomamo nk'inshuro 3 twikurikiranya, ubwo gasigaye turagatwara akandi tuzakarebaho ubutaha wenda bitewe n'uko turi buze kubibona. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Imigani ibice 3 umurongo wa 5 n'uwa 6. Twafata wenda ibice bibiri. Igice cya mbere kiravuga ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Wishingire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Wabisubiramo? Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Kandi twese twayivuga. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Subiremo rimwe. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Agace ka kabiri kavuga ngo uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya akuyobora inzira unyuramo. Tubifate noneho duhereye ku murongo wa mbere. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azakuyobora inzira unyuramo. Hanyuma wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azakuyobora inzira unyuramo. Twasubiramo. Nitangirireho. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azakuyobora inzira unyuramo. Wow, so sweet, iraryoshye. Hari undi ushaka kugerageza? Ndashaka kugerageza mu Cyongereza. Yes, reka tubanze Divine then Thaddeus. we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu nzira zawe zose. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, ubuhanga. Ujye umwemera mu nzira zawe zose, nawe azakuyobora inzira unyuramo. Yes, Thaddeus. Thank you, Divine. Thaddeus ashaka kugerageza mu Cyongereza. Mbere na mbere ndabashimiye ko mwabikoze. Thank you. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. And in all the ways acknowledge him, and he will make your path straight.
Murakoze cyane Thaddeus, ntabwo mbizi niba ariko ego ntabwo nzi Claire abikurebere agukosore nawe ari reba kuri stade ngiye gusubiramo. Okay, thank you. Warebye? Yego ndabibona. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge him, and he will make your paths straight. Wow. Get out Thank you so much, Thaddeus. Okay. All right. Hari undi ushaka kugerageza? Tofi we yari yagiye sinzi niba gihari. Nduhari ni neza. Ntabwo tumwumva. Ben nawe ashobora kuba afite indi commitment. So, niba nawe rero ndabashimira cyane ko bamwafashe umwanya mu by'ukuri ni by'agaciro kenshi. Turaza ko uploadinga kuri YouTube kugira ngo bene data batabashije kuboneka. Birashoboka ko bashobora kuba bagize imbogamizi nyinshi, ariko Imana ishimwe ko twebwe yadushoboje, kandi ndumva ko discussions twagize n'ibyo twize abaza kubitega amatwi bishobora kuza kugira icyo bibungura. Rero turasoje, abaza kubireba baraza kubona ko tujye kuri step 13. Nabashishikariza ko bafata iyi material bakajya mu bice byayo bya nyuma. Hari imigereka iriho annexes, hariho ibyanditswe imirongo twafashe mu mutwe yose kuva kuri step ya mbere kugeza kuri step ya 13. Kuva ku ntambwe ya mbere bahera hano urahabona ibumoso hasi, intambwe ya mbere Abefeso 2:8-9, intambwe ya kabiri Yohana 10:27-28 kuri security and assurance of salvation, Yohana wa mbere 1:9, intambwe ya gatatu, intambwe ya kane Abagalatiya 2:20, intambwe ya gatanu Abakorinto ba mbere 12:13, intambwe ya gatandatu Timoteyo 2:3-16-17, intambwe ya karindwi Abafilipi 4:6-7, intambwe ya munani Yosuwa 1:8, intambwe ya 9 Abaheburayo 10:25. Kinanjye nta kiparaphrasing ariko intambwe ya 10 n'iya 11:28-19 iyo nayivuga neza. Intambwe ya 12 nimukagira icyo mukorera kuri ibi bice tumutari nayo nagerageza kabisa nubwo ntazi niba ntayiparaphrasing. Intambwe ya 13 turangije ni iyo Migani 3:5-6 bivuga ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera imigenderere yawe yose, nawe azajya akuyobora inzira unyuramo. Ni byiza. Umugereka wa kabiri rero nako ntabwo ari printed ariko abantu nk'abo muri kaminuza nabahaye iziri hard copy. Na Deje umuyobozi wabo ejo yari kumwe natwe ejo bundi kwa gatatu kugira ngo bo bashobora kubibona. Akavuga ngo ndinde muri Kristo, who are you in Christ, bijyanye na identity yawe muri Kristo. Then ku kandi gace akavuga ibijyanye no kwihana icyaha, what do we mean by repentance and confession. Umugereka wa gatatu naho wareba bijyanye no gutsinda ngo birashoboka gutsinda, a victory over the darkness and so forth. Umugereka wa kane uvuga gahunda yoroshye yo kwitanga kwacu kwa buri munsi na devotion time. Twabonye na quality time, gahunda yo gusoma Bibiliya ko twakwiga Bibiliya. Umugereka wa gatanu ni gahunda yo gusoma Bibiliya umwaka wose. Ya gatandatu nuko ushobora gutegura testimony, ubuhamya bwawe mu buryo bworoshye kandi buri fruitful, buri effective, byadufasha kugira ngo n'abandi bantu ubw'ubuhamya bwawe bumvemo nyine ubutumwa bwiza bw'uko wakijijwe. Nako ni keza haratubwira ni gute wabitegura, vuga ko mbere yo kwakira Kristo wari umeze ute, wakiriye Kristo ute, byagenze gute, then nyuma yaho ni iyihe improvement ihari. Hano ni hahandi twize ku bijyanye n'amagambo ane abantu bajya bakoresha kagatabo ka Campus pour Christ.
harimo na Romans Road ku bijyanye n'agakiza what can you preach nabyo twarabibonye turi ku bijyanye no kuvuga ubutumwa kwamamaza Kristo ahangaha ni imigereka myiza rero navuga ko muri rusange iyi material dusa naho tuyisoje nubwo hari ibyo bene data bari bavuze ubushize turaza kuganiraho na Theophile n'abayobozi nkumva ko babitekerezaho noneho then tukareba icyo dushobora gukora niba koko izo studies tutarikodinze imwe kugira ngo cyangwa twahita dutangira book by book then ubwo turaza kubicommunicating naho ubundi Imana ibaho umugisha mwese cyane Florier uje nyuma nawe wakoze dusanze dusoje nyine uzaza kureba kuri YouTube urabona uko byagenze then niba hari ikindi ubwo ikibazo uri buze kugira cyangwa igitekerezo ushobora kugisharinga kuri group ya WhatsApp dusoza rero ndasaba Kamanzi ashima Imana bw'uyu munsi ndabona ashaka kugira icyo avuga niba ari n'ikindi avuga kivugeho then narangiza ashima Imana then kubw'uyu munsi turaba dusoje ni ugushima cyane mu by'ukuri dushima Imana kuko nibaza ko bimwe mu migisha Imana iduha ni ukuduha nyine it is the gift of each other navuga you are a gift for us your commit uwo muhate wawe umurava kudufasha sinzi nari ndimo kubitekerezaho ntekereza no kuri iyi study tumaze kwiga mbona ni ukuri narone waduha biza you modeled what does it mean how faith look like gukora ibintu n'umwete wose kuko ntabwo byoroshye nyine gukora ibintu uvuga abantu barimo barankurikira ntibankurikira ariko Imana yabishoboye yawe mu buryo ki wagiye udufasha magambo make keep it up dushima Imana. Thank you so much my brother Yves nashaka kuvuga gatoya mbere yuko musenga hano yes turakumva nubwo wagiyemo hagati twakobuze ofete ntago nari najya ahubwo nari kuri telefone y'akazi nabumvaga ari being judgmental umva Imana itabare umva Yves turakumva Tade yabambe Theophile komeza nta kibazo nurangiza ntuzaraza kuvuga ofete nari kuri telefone y'akazi ntago mwari kunsaba gusaba ngo nsome kandi ndi kuri telefone birumvikana so nabakurikiranaga ibyo murimo muravuga kugeza no mu kanya usoza n'ibyo wavuze na ziri adedi zose nagukurikiraga thank you so much nari mbifite ku yindi telefone ntari ndimo ndumviraho ariko mu kazi bari bampamagaye kubw'impamvu zihutirwaga zitari gutuma ntareka kwitabira telefone okay yeah so mbere yuko Tade asenga nanjye nashaka kubanza gushima ubwa mbere ndashima Imana ku bw'iyi gahunda ya Bible study twakoze izi nyigisho twakoze kuva ko ntambwe ya mbere kujya ku ya nyuma nibaza ko n'abantu bacikanywe byibuze tugeze ya kane twatangiye kubyikodinga ku buryo bashobora kubibona kandi ndibaza ko byagize umumaro ku bantu babikurikiranye abantu baba bafite inyigisho zitandukanye imyumvire itandukanye bitewe n'uburyo naho barerewe n'uwabareze n'uwabigishije n'ibindi ariko igikuru nuko tuganira muri Bibiliya kandi bikadufasha kugira ngo na nyuma yaho umuntu azakomeze asome ibyanditswe byera arushaho kubyumva no kubisobanukirwa byaba byiza abakurikiye n'abandi bose nabo babaye nk'itorero ry'Iberuya bagasubira mu byanditswe bakongera bakajya gusoma bakongera bakumva kurushaho byaduhaye umurongo mwiza kandi byaradufashije nibaza ko nyuma yaho wenda turi bubiganiro nk'uko babivugaga tukaza kureba ikindi kintu tujye gukurikizaho kandi gifite imbaraga mu buryo bw'ibyanditswe byera kigakomeza kudufasha so rero abantu bose baparticipatinze turabashimiye
nubwo mu buryo bw'umwuka zari inyungu zabo. Hanyuma turashimira na Yves wadufashije kuyobora iyi Bible study. Uyu munsi turangije intambwe ya 13 na ziriya annex yashyizeho. Byafashe igihe kinini, numva tumaze amezi atari munsi ya6. Oya umwaka ngirengo uyu mwaka urashize ko twatangiye nko mu kwa gatatu. Umwaka ushobora kuba urangiye ko ndumva tubimaranye iminsi. Akenshi wasangaga nk'inyigisho imwe twarayigaga defwa nka vendredi 2 cyangwa 3 kandi 13 ubwo numva inshuro zose twahuye uko zingana. So Imana yanagize neza nubwo wenda bitari muri gahunda muri iki gihe cya lockdown twihuta kandi kuko twakoze iminsi myinshi kandi bituma turangiza. So rero Yves nawe turagushimiye kwa bidufashijemo mu buryo bwose. Turabishimira n'abantu bose bakoze participation. Turashimira na Ben waduhostinze kuri Zoom. Ubundi iyo twari dufite yashoboraga kuba yacikagurika nubwo twari twafamaze gufata izindi mezire zo kugura iyacu ku buryo twayikoresha, ariko kamwe uko twasanze ayifite agahita duhostinga nabyo yagize neza kandi turamushimiye. So rero n'abantu bose baparticipe turabashimiye. Imana ibamugisha kandi irusheho kubakomeza no kubaha imbaraga muri reka mvuge ngo muri iyi domaine spirituelle murusheho gukomera. Ko Paulo yabibwiye abaheburayo ngo mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo murusheho gukomera bageze ku gakiza. So natwe twifuza guhora turushaho gukomera kandi dutembere kugeza igihe tuzagerera ku rugero rushyitse rwa Kristo, niko Paulo yamvuze. So rero Imana ibaho umugisha. Remarks zanjye zari gushimira buri muntu wese na participation yiwe, nicyo buri muntu wese yitanzemo, nicyo buri muntu wese wakoze comment, wadusomeye buri kintu cyose. Ndabizi yuko ari umumaro munini bizatugirira kandi muri cadre ya New Generation ndumva nasaba abantu kugira ngo turusheho guterana kwera, ntitubyirengagize nk'uko benshi basigaye babikora. Hari ikintu bimaze, hari n'izindi mbaraga bizatwongera muri cadre yo kujya kuvuga ubutumwa bwiza. So rero ndabashimiye mwese kandi Imana ibaho umugisha mwinshi. Murakoze. Ndumva nawe umwanya turagushimiye kandi muyobozi kuba waradushyigikiye nka za national. So Tade wakomeza ugasenga. Data mwiza twongeye kugushima